tugiye kuganirisha Imana impaye ivuze ngo rambura ukuboko usingira ibyawe Satani yari yarakunyaze. Uziko mutayumvise, rambura ukuboko umuraguhina, rambura ukuboko usingire ibyo Satani yari yaragize gute yarakunyaze. Bakire neza ijambo ry'Imana. Imana izakubere. Aravuga ngo databuja, ndimo
Elisati wapa bakutezi berumuni mwa wima ya bayara fangi mkiedi mwahabone kundi na umu hanesi ashina gato kihezo Elisati kumbemele mshaka ikindi kichi mwana umu hanesi atirelo nanti ndashaka kugira ngo nkubwira kandi ka twemerere tujyane Elisati kari ku mawasi katari nijoro ntagenda umwana w'umuhanuzi ati wowe databuja dushobora guhura n'ibiturusha amaboko ntibitume tugera ku ntego iri jambo ndashaka kugira ngo turyumve nk'abantu bakuru nubura n'umuntu umubwire ngo uyu munsi twize umwana w'umuhanuzi abwira Elisa ngo ntabwo turagusiga hari ibintu nka bibiri nshaka kukubwira umukozi w'imana aba ahagaze mu cyimbo cy'imana murabyemera murabyemera nawe ntukemere kugenda wenyine Mose ahagurukanye n'abisirayeli yabwiye imana ngo mutagendana natwe ntudukure hano iyo batagendana n'imana ku nyanja byari kugenda gute imbaraga ufite hari aho zigera zikarangira ariko imbaraga ziyaduhamagaye ntabwo muyumvise umubyeyi ni ukurikirana ntabwo uzasanga undi muhanuzi ari wo wamutabaye ahubwo Elisa ku mubyeyi amenya ko umwana atatse arihuta amubwira ngo bake umuhanuzi aramubwira ngo ngushihisha intorezo irakuze dore nsigaranye igiti gusa kandi ikibazo ngize ni ukwishoka yarindirirana Yariki ibyo ntunze nanyuganye n'uwawe namurikize ufite amiko uparije uzi ko nawe ubwawe uri uwa kirisitu burya imyenda wasize umanitse ni ndira ariko uyu mugore nawe aratubeshe kandi ari byo waziguze amafaranga wagize ngo uhabe igikubiti yayo uwasubiwe n'imbere ikizakwereka ko twese turi abapangayi tubabwire muracateze amatwi burya twese turi abapangayi uzarebe inzu iyo ukodesheje ntabwo ushobora gushyiramo irindi dirisha nyir'inzu atari bubikwemereye byashoboka oya byashoboka
hari icyo wabikoraho ikikubwira ko twesere rero dukodesheje uzabona umuntu wavutse ari igikara niha kwishirira nk'idirisha uzasanga hano ari inzobe hano ari igikara kandi kera ntabwo mwafashwa bisi No mu makote era bya makote tabaru muha bara ngo murebe muri
Wagizana dufite n'abasasi babo mu mwanya wo kumushyira muri serike gutese abati mureba umwe ubumwe n'umwe w'ingenzi ariwo mu mwandika ibindi byose abazima bakabigabaga bana ibyo ntunze n'ibyawe nanyugange Jakubona ubona ari kugenda ari mukambakaga ko byagenze guco ati nagiye kumva ngo ikintu kibaje kinkubise mu mugongo ako kanya amagufa y'umugongo aravunagurika nagiye kwa muganga barabinanirwa barambwiye ngo ningende ntegereze ubwo niko nyir'inzu yabishatse umwana w'umuhanuzi rero abwira Elisa ati kandi mpore yabitira Elisa amubwira ngo mbwira aho yamanukanye wahabona ahigoye wahabona umwana w'umuhanuzi amubwira ati nubwo wabonye ndi gutaka ariko natatse ndi kurebaho iguye ngeze ahantu havuga ngo nubwo hari ibidutakisha hari Imana iduha umunezero twabaye maso tukamenya ko ibidutakisha nta mbaraga bifite niba mutanyumvise ndagasubiramo hari ibidutakisha ariko njya gutangariza ngo takumenye ikikwirukangaho kigutakisha umenye ko nta mbaraga gifite iyo ifite imbaraga n'ishoboye byose Elisa tubonye arimanukire umwana w'umuhanuzi ati ni ukuri nahabona umva ikintu Elisa yakoze yaramubwiye ati yabwiye undi mwana ati mpereza igiti Yesu ashimwe tumenyereye ko icyuma gikururwa na rukuruzi rukuruzi murayizi uyirambikaho igiceri igice tugahita kizamuka ni ukuvuga ngo igiti wakirambika ku cyuma icyuma kikazamuka hari ubwo cyazamuka ariko kuko umukozi w'imana imana ikorera muri we irusha agaciro rukuruzi ikura ibishoboka mu bitari kuzashoboka burya ibyo tubona bidashoboka imana irabishobora murabyumvise cyangwa agasubiremo ibyo tubona bidashoboka imbere y'imana yaduhamagaye bigize gute birashoboka Elisa abwira umuhanuzi ati nzanira igiti mwana w'umuhanuzi azana igiti arangije abwira wa wundi watakaje intorezo aramubwira ngo nyereka aho yamanukiye mwana w'umuhanuzi ati ngaha Elisa umuko yabikoze ngo yafashe igiti atunga hahandi intorezo ihita ireremba abwira umwana ngo rambura ukuboko Mana ishimwe nurangiza uyishikire umwana w'umuhanuzi arayifata arayishikira ela odrefi kaisi amaze kuyishikira ni ukuvuga ngo itorezo amaze kurambura ukuboko ayifashe bayisubije muri wa muhima ndagira ngo nkubwire Elisa yari afite amakuru afatika imana ikoresha inyuriye mu giti icya mbere twacunguriwe ku giti ntabwo aba bantu banumvise dini ubwo mugiye ko mwazanye ibya teoloje ngo nta byo kuja hanze ibi bintu nubyumva uzajya ugenda ugere aho abantu bavuze ko utazagera imbaraga ya mbere ni imbaraga y'akanwa umuntu nakuvuma nawe ushurika umuntu ukoresheje akanwa nakanwa ntuzabyarugamo shingiye ko nasenze nzabyara
kivumura ese kundo gabakoresheje umukozi bashatse kundo gabakoresheje umukozi nabibabwiye nabibabwiye uwo mukozi nabaye amafaranga imana irambira ngo ibijyana tegura rubi mu gitondo karekare nijyaniye acana imbabura wagiye guteka igikoma ngo akirire n'ibyo biribura ariko korodefu n'ibiroza bishiraho agiye gusuka mu mazi nawo nari maze iminsi nibere mu giterane mu Bugesera mfite ibihe byiza amazi arazamuka afata amaboko afata iki naje nitonze ndi ndikugenda nyine nk'umuntu wasenze ndikutera tutambe tuvuga ngo yipeme ipemeza atapeme kaza nawe muhoro ntinyiriki kandi ari gusha umawuja ndigusha ntihajya nyiriki amafaranga bamuhaye yarambye ngo genda kuri matera ngo yashikire naragenda ndi inyama kwa bera ni nacyo Elisa yakoresheje abwira umwana ngo ci
imbaraga zifite. Haleluya. Chirikiti kuko na Yesu ni hazamanga kugira ngo batagira ijambo babone ijambo. Yes, I think the government of mumunzanire naho uko bari kurema inama
umwuka w'Imana yirimo ngirira uwo mwicaranye umubwire ngo wigire ubwoba aho utari Imana irahakubereye hanyuma umwuka w'Imana arazongorera Elisa aramubwira ati mba Elisa noneho baravuze ngo ni weho barakopa Elisa ati none ubwo biragenda gute umwuka w'Imana ati humura ndabakosora nawe urakoresha impano no gutegeka haleluya barasinduka kare kare mu rukere baje kugota Elisa Elisa wagiraga umugaragu witwa Gehazi Imana ikurinde Gehazi mu izina rya Yesu Gehazi akucitege Gehazi ahora abona ibigutera Gehazi akibagirwa amaboko y'abatabara murayumvise noneho Gehazi sinzi umuntu warasindutse kare kare ababonye ngaho azari kuruka ati data yambo kijyanje na data kare kare ni Elisa ati iki gihe sugiye kuragira inka Gehazi ati ariko mvugisha iti inka ntabwo ari kureba inka ngo ziri hano hanze Elisa ati kuki Gehazi ati nshaka za bote zanjye Elisa ati niki gitondo sugiye guhinga Gehazi ati ba turi kwivugisha ntabwo ari kureba inka ngo ziri hano hanze Gehazi ati ntabwo ziri nanjye nayikeneye bamve bayice nyambare Gehazi ati sugiye kujya mu materaniro mwirijo ba Elisa ati sugiye kujya mu materaniro mwirijo Elisa umuntu w'Imana haleluya nuko munaniwe ariko iri jambo riraryoshe haleluya Elisa umuntu w'Imana abwira Imana ati Mana uyu ntabwo asi ibyo wakoreye uyu yibagirwa vuba ariko kuko ndi umuntu wawe yemerera umukorere ku maso gato abona ingabo zitubuze sinzi ukuntu Imana bagize gato ikubita kuri Gehazi Gehazi ati yewe wehe iyo mbere nkisinzira maze ijoro narahe Gehazi ati yakuvurora ishushire ngo mbe niyoroshe nongere nsinzire Elisa ati kandi sikudahunze Gehazi ati nari ndi guhunga ndetse nabona izindi ngabo ubu murambise uri gutinya kadahwema imbaraga zigutabara ziruta kadahwema arababwira ati ni Elisa mushaka bati ni kandi ari we abaje imbere akabwira ati ntagire urebe inyuma kandi ni we baje kugira gute arabajyana neza ageza muri Isirayeli abwira Imana ngo Mana bakore ku maso barebe bahumutse bati pe aha twahageze gute gusa twari turi gushaka uko biri itanditse byose bameze nk'aho barwaye diyara ntabwo nari mpari ariko bameze nk'abarwaye diyara ngo bageze aho abisirayeli bagaritse cyangwa se aho bari babashyizeho hagati
umugaba w'ingabo z'Abisirayeli abwira Elisa ati tubicese. Elisa atoya yashakaga kugira ngo bamenye ko dufite imbaraga zitegeka. Haleluya, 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 haleluya. Mbabwire imbaraga ze gatatu cyangwa mwana ni imbaraga ziri mu kuvuma. Kuvuma uzirinde, uzirinde gutunga urutoki umuntu wavuze ngo ni Imana yakuvumye uravunika. Mbane urugero, umukozi w'Imana Mose, haleluya, ayoboye Abisirayeli aja kuvuganira n'Imana ku musozi, arangije asanga Abisirayeli buhari abagabo babatangishije uwitwa Biramu, Kora nande ko mudasoma Bibiliya ati asanga ngo babatangishije Abisirayeli baratangira bati nikomo niwe muvuganaga n'Imana gusa. Mose ati none ko yampamagaye ntari kugira ngo bigendere ite ati njye ndo kutubwira ngo ufere kuvugana nayo. Mose barababara abwira Imana ngo Mana ndashaka kunyerekera aba bagabo ko ari wowe wampamagaye. Si ko mutanyumvise uyu yakuvuma bikavuma birashoboka iyi mbaraga ya Moleke ivugemo. Mose abwira Imana ngo uracyanyemera, Imana iramubwira ngo sinakuvaho, ndacyakwemera nzagukoresha none nkomeze ngukoreshe. Mose ati twumvikana, niba ucyinyemera ndashaka ko abagabo bica urupfu rutandukanye n'urwo wishe abandi barwaye umusoro bavuga ngo n'abandi barawurwaye, bakubiswe n'inkuba bavuga ngo n'abandi inkuba yarabakubise, mukagira gute urwo rupfu niho rwari rubaye n'amagingo none. Mose abwira Imana ngo asamishe ubutaka akibivuga ako kanya babiri amaze kubona abo bana babiri batangiye kurigita bati we bati Mose wayikushye gahengero. Mose ati mwari mwemera ko ari Imana gusa bati turayemera rwose ntabwo byari byakatubaye. Mose ati naho njyewe bati nawe ubu tutangiye kukwemera ho gake kuko bari kuganira bigeze mu mavi. Mose ati muracyatera amahane bati rwose nta mahane twemere barabigita birarangira. Bibiliya iravuga ngo aho hantu hahise haba kuko hari hameze, nta nubwo wigeze umenya ko hari bisaba imbaraga iri mu kuvuga. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Kugira ngo si pepo nete muta Satani aje arakurera guti shakisha Imana uyishake uyibwire ngo Mana ndashaka kuhindura kanwa kanjye akera ku buryo ibyo mvuze byose uzaje ubihagarara. Murambise iyi twicara imbere ishoboye byose. Babwire imbaraga ya kane cyangwa mwana rero, imbaraga ya kane ni imbaraga irema. Igira gute? Igira gute? Se contre vida o disaze. Urugero uyu Elisa twasomye Bibiliya ivuga ko uyu Elisa yigeze hari ikibazo cy'inzara. Muribuka ko abagore bariya bana, muratibutse? Muratibutse?
mwana wange ntabwo mwamuje ni samari fatu mwana wange ntabwo twamuje abagore barashwara batangira gufata na matara hanyuma umukozi w'Imana haleluya umwami aramubwira ati ntabwo turi kureba kino kibazo bigeze aho abantu bari kurya abantu uru rubanza turaruca gute kuri umuntu w'imana uru rubanza turaruca gute umwami byaboneye kuko umugore yagiye kuregera umwami umwami biramuyobera umwami bimuyobeye ashaka umuntu w'imana abantu b'imana turashingane haleluya dushaka ko iki gihugu kigira amahoro cyagira amahoro ushaka Segi mani kuha mahoro Kupa mani wimana tunashii Kaje, nashaka elisa Umama kila elisa kare Amunga siliko, nakuli kule elisa liyo Nole vila genda kute Unruwanda tunarucha kute Elisa mungira kumbare Elisa kiyige za se Aramungira mungukoli Ejo kikidi Jani Jani Yashisa hama tariki Yashize amatariki imbaraga zirema ejo kiki ibyo bizaba byabonetse muzaba muri kurya mwana sikaje ngo haboneka igisongo nani yegumiragamo bafate ariko namwe ngeko jaba hano rago mu benshi basiga byashoboka abantu bari kujya abana babo nawe ugahangara ngo kikige nta n'imwe muvuze nta n'ubwo uvuze ngo wiwi none ngo ejo kikige ngeko jaba Elisa kinshimbiye ku Imana yahamagaye n'ejo abari kumva twategeka muzamuri ibiganza abari kumva twareka muzamuri ibiganza mureke turebe tubwire Imana ngo bimenyekane ko twagusenze ntabwo bemera ko dusenga kuko wumva hano ugahura n'ibibazo ati se ubundi yari yagiye tugiye kubwira Imana ngo tugiye gukorera mu imbaraga yitwa kurema
mbona umuntu araje kugira inkoko kashe arangira ngo bwira pasiteri ngo bidaturutse ku mbaraga z'abantu njye wamuhamagaye ndamushigikiye Ugiye kuzarera n'abandi benshi benshi cyane benshi Imana irambwiye ngo umutima w'imbabazi ugira nibyo bitumye Imana ikurinda ikintu cyitwa isereri Imana irakirangije ku buzima ikindi ibyo biganza bya Imana bishyizemo umugisha ikindi mbonye imbere yawe nta giti ariko mbona kirimo imbuto mbona abantu bari kugitera bijugujugu we imbuto zigahananduka bagatoragura ngiye kubona mbona marayika araje ateyemo umuti noneho bateye imijugujugu imbuto zizamuka Imana irambwira ngo mubwirire ngo imbaraga maze igihe arwana nazo zimwaka umugisha ntizizongere hanyuma mbona imbere yawe hari urugendo rw'umugisha kandi urwo rugendo ruzatuma wishimye Imana irambwiye ngo ni urugendo rugiye kukwibagiza inzira y'umubabaro rumaze kugera muracyafashe bakaba gusenga ni ugusezerana n'umuntu tukisenga ariko reba nanjye dore burije n'utorata ikibembe cya korona ngo bakagira ngo ni bombe cyangwa nzabona ngo nsare bati turi mu mbaka tibusha ngo bariruka ibyo kurya bateze ibiri mu madepo ngo byose barabita bariruka haleluya ubuye n'abagore bagere mu ihema ende baba basigaye inyuma bati niko kotiriza mu ihema bakunigiyeho ubwo bene bati bahaniga ahubwo nasanze mu muceri uhiye namwe ni muze mbone haleluya ubuye n'abasigaye ku macungira ati niko ngo mati abandi bati we uri gucunga naho twe turi kurya biragenda muri bene wawe uti muze inzara yashize abanza bacu bahunze kera muze muke amen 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 noneho nari mvuze ku mbaraga zirema uwo mugabo wavuze ngo nubwo amadirisha yo hejuru yakinguka ngo ntabwo byashoboka Elisa aramwitegereje aramubwira ati wowe uzabirebesha amaso ntabwo uzabiryaho niko byagenze ngo barahuruye baraza bageze mu mahema basanga ibyo kurya birimo barangije batangira guterura imifuka uwo mugabo rero wari wavuze ngo nubwo amadirisha yakinguka aravuze ati rero mureke tubifate neza atari mu kavuyo ngiye kubatondesha umurongo abatangiye ati wowe uje imbere wowe uje inyuma abandi batiga inzara tumaze nk'iminsi uri kuvuga ngo uje imbere uje inyuma ati wowe uri muremure uje inyuma ati ntishake ngo muremure si baramurya ngo barabyigana baramukandagira barapfuye bakiriye yamaze gupfa nshaka kugira ngo tuve aho twari turi tubwire imana ngo turashaka gukura tugasengera ngo izi mbaraga twariwe izi mbaraga zirakenewe izi mbaraga zirakenewe intorezo yawe yakuye mu maso twasomye ngo rambura niyo ntego y'ijambo ushikire ibyawe byatakanye tugiye gusengera muri izi mbaraga ibyawe nari
kiri nzu yawe ntabwo muri kumwe